akazanya neza twirinde ikintu cya competition mu bituma dupfa amarushanwa mu bituma turwara no gushaka kumera nka hope sibyo kumera nka hope nimbe njewe jewe jewe ufite bya bintu bibiri ariko mbe beautifying mbigire byiza ya bibiri byiza mbihuze hanyuma na hope nawe afite uburyo bw'Imana iri bumuhe kubikora gusa ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muri hose abari mu gihugu cy'u Rwanda abari hanze y'u Rwanda ndavuga mwebwe abari muri Aziya abari mu Burayi amajyepfo amajyaruguru Imana ibaho umugisha cyane ndabakire muri cya kiganiro cy'umugore w'umunyembaraga ikiganiro cyo turimo kwikwepinga umugore turimo kumwambwa tumubwira ngo uri umunyembaraga mugore urashoboye kandi mboneho no kubashimira aho mudukuri cyane yo hose mudahwema kutwereka yuko turi kumwe turabashimiye cyane ijana ku ijana muri abantu bacu muri abagore b'abanyembaraga muri abakobwa b'abanyembaraga Imana ibaho umugisha cyane kandi natwe turabakunda turabasengera ubu butumwa Imana ibiduha yabuduhaye kugira ngo bagire akamaro bitugirire akamaro nk'uko nkunda kubabwira ngo ibi ntabwo bikiri ibyacu ahubwo byabaye ibyanyu kugira ngo namwe bihindure ubuzima bwanyu nk'uko irimo guhindura ubuzima bwacu turifuza yuko Imana ihindura ubuzima bwacu turifuza yuko Imana izamura umukobwa uciriritse ahantu wumva ko adashoboye ariko akibona ashoboye akibona yuko avuye mu muntu w'umunyembaraga turifuza wowe mugore wumva ahantu watsikamiwe ukumva yuko ibyawe byarangiye nta kindi kintu cyakuvamo nk'uko nakunze kubabwira ngo bitewe n'imikurire yawe bitewe n'ibyo wahuye nabyo bitewe n'ibyagutsikamiye ariko Imana irakubwira ngo urashoboye uri umunyembaraga w'Imana vala niki Imana irimo gutubwira uri umunyembaraga urashoboye karibu rero mbahaye ikaze Imana iba umugisha cyane uyu munsi rero ntabwo ndijyanye nk'uko mumenyereye ahubwo ndi kumwe n'umukobwa w'umunyembaraga karine ndagushuhuje muraho cyane umeze neza urasa neza umukobwa w'umunyembaraga batamuri guhaye ikaze muri kino kiganiro Yesu ashimira cyane Imana iba umugisha kuza muri iki kiganiro nanone kandi Imana ibagire neza ko mwemereye kugira ngo Imana ibakoreshe muri kino gihe kugira ngo tubwire abagore ngo barashoboye ni abanyembaraga ni ukuvuga ngo ibintu nitwe Imana yabanje kubwira nitwe Imana yabanje kwambika izo mbaraga noneho natwe turakubwira ngo uri umunyembaraga umugore utita ibyo wanyuzemo nk'uko nabibabwiye uri umunyembaraga kandi urashoboye uyu munsi rero nuko twakomeje kuvuga ku mugore w'umunyembaraga woman of valor ni umugore mbega ugira ibintu arengaho si ukuvuga yuko erega kugaragara kugira ngo agaragare ko ari umukobwa w'umunyembaraga ari umugore w'umunyembaraga ni ukuvuga ngo hari ibintu biza bikaguhagarara imbere hari icyarengeza ibyo twita cyarageze mu rurimi rw'abanyamahanga hari inzitizi ziba zizi imbere yazo zikubuza kugira ngo utambuke hari ibintu biza bikagutsikamira ufite ahantu ushaka kugera ariko bikakubwira ngo ntabwo ushoboye ni ukuvuga ngo bihera hahandi muri wa muco muri bwa burere bwa buzima twabayemo ibyo twanyuzemo n'ubu tugihura nabyo ariko Imana ye iracyafite umugambi iracyakomeje kubwira umugore ngo uri umunyembaraga nk'uko twakomeje kubabwira n'ubu turacyakomeje bivuga mugore uri umunyembaraga nubwo urimo mbwira uti naba umunyembaraga gute ndimo kurira ijambo ry'Imana rambwira ngo ryasanze Gideon murabiza ayo magambo bacamanza iramubwira ngo Gideon uri umunyembaraga uri umucunguzi w'Abisirayeli Imana iramubwira ngo genda uko imbaraga zawe zingana nubwo urimo kurira nubwo hari ibyo urimo kunyuramo nubwo ubona bidatunganye nubwo ubona na nzira yego birahari ariko Imana iramubwira ngo uri umunyembaraga kuko mu bantu bose barimo muri icyo gihugu cy'Isirayeli hari impamvu Imana yabonye ku Gideon aba ari umuntu wacungura Abisirayeli ari wo muntu wabafasha ari wo muntu wahagara muri icyo gihe nawe hari impamvu Imana yagushyize aho ngaho hari impamvu ari wo madamu muri urwo rugo hari impamvu Imana yaguhuje n'uriya musore wa mukobwa we hari impamvu uri muri iyo biro hari impamvu uri mu bwo buzima buciriritse wenda niho Imana ishaka kugira ngo izakwigaragarize ariko umunyembaraga haleluya Yesu ashimwe cyane wenda iyo uvuka mu bintu bikomeye mu bikomerezwa wari kuzavuga uti ubundi imbaraga z'Imana zibahe
no mumitekereza ka pastor urabona bidakunda mu myumvira urabona dakunda ariko imana yashaka kuzamurira aho ngaho ubone yuko uri umunyembaraga kari rero nguhaye ikaze ndagira ngo radusenge imana nkuko mumenyereye turaba kristo kandi twubaha imana duhe ikaze mu bintu byacu byose ntabwo ari umuco gusa ahubwo ni ingeso igomba gutuba mu twebwe reka dusenge imana aho muri hose mudukurikiranye imana ibahe umugisha cyane Uwiteka turagushimiye kugaka kanya mana ikomeye cyane tuguha icyoro mana nziza turagushimiye ko uduhaye umwanya kandi wo kongera kukuvugira uduhaye umwanya kandi wo kongera kugukorera izina ryawe nirihabwe icyoro uwiteka mana senge ubwoko bwa budukurikiranye abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda abari hepfo hirya no hino mu mahanga yose badukurikiranye umwami tubasenge uyu mugisha baba bafashe umwanya wabo bakigomwa mwami bagafata mu mwanya wo kuruhuka ariko bakemera kugira ngo bakurikirane bumve bisobanukirwe turasengera uyu mugoro munyemba baraga turasengera umukobwa w'umunyembaraga uwiteka nubwo yiboneye kadushoboye ariko uwo mwereka yuko ashoboye reko uwo mwereka yuko arahandi hantu wamugeza ukoresheje imyumvira ukoresheje imana imurimo ukoresheje ibyo yanyuze mu mwami imana wabasha kugira icyo umukoraho urakoze tuguhaye ikaze mwuka wera w'imana yobora kandi utegeke urakoze kandi turagushimiye ariko ubyumve ndetse ubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo Amen. Shuti bakunzi rero Imana ibaho umugisha cyane nuko nguko tubasenge ngo Imana ibagire abanyembaraga nkuko nababwiye rero uyu munsi ntabwo turi kuri ya topic ya ndivuga ngo ni gute wabinyenge ikomeye oya ahubwo uyu munsi dufite insanganyamatsiko nziza nziza cyane ariko urahera haruguru iyo ushaka kudukurikirana namwe nshobora kudukurikirana nubwo bwa mbere ariko iyo ushaka kudukurikirana neza uburyo Imana yatangiranye natwe muri yerekwa duhera hejuru aho twahere tuvuga ngo umugore uri umunyembaraga abuzamanuka uzabona kandi havuga ngo ni gute wabinyenge ikomeye mu muryango wa muri societe ku nshuti yawe n'ahandi hose ushobora guhagarara imana yaguhekira kugira ngo ugaragaze ko uri umugore w'umunyembaraga nuva aho ngaho kandi uzamanuka hepfo uzasangara aho twavuze ngo ni izihe nshuti ufite mu buzima bwawe ubushize iyo niyo sanganyamatsiko twavuzeho twagaragaje icyiciro cy'inshuti zagiye ziri mu buzima bwacu twabonye inshuti dukeneye mu buzima bwacu ntabwo ushaka kugira ngo isuremo undagira ngo muyobore nguhe inzira urakomeza kwibona aho ngaho ko twakomeje kubivuga ariko noneho uyu munsi dufite insanganyamatsiko ivuga ngo ni gute mugore wowe mukobwa wowe wa mugore w'umunyembaraga wa mukobwa w'umunyembaraga waremewe byinshi turi abantu twahawe inshingano nyinshi turi abantu twahawe mbega twahawe kwikorera ibintu byinshi kandi byiza Imana yaduhaye capacity yaduhaye imbaraga duhaye ubwo bubasha kwa kundi umugore ashobora kuba atwite ariko agafata n'isuka akajya guhinga yava na guhinga niyicare uwo akaza akajya gutekera n'abana be ugasanga hari imbaraga Imana yaduhaye z'abagabo bacu badafite zo wasanze bacu badafite ariko ugasanga twebwe dushobora kubikora no kuvuga ngo ushobora kuri mu office ariko ukabona sura inyuma ugakora bya bindi hahandi ushobora kugenda n'umutwara ati ibigo bitatunga yutameze neza akibagirwa yuko wowe nawe wari ku kazi ariko ni ukubera yuko wimurenganya kuko izo nizo nshingano twahawe nizo twaremewe ariko noneho uyu munsi ndagira ngo turebe ubwo izo nshingano tuzifite ziremereye ni gute rero twa ibyo nakwita ngo balancing ni gute twa balancing kugira ngo tubeho kuko ikintu gikomeye ingingo ikomeye muri isanganyamatsiko nuko hari gihe bamwe biduherana kandi Imana yaturemeye kubaho no kurama Imana yaturemeye umugambi wo kubaho no kurama Imana iyo guhaye urubyaro yifuza yuko hari aho warugeza ukazicara ku birori by'abana bawe bakazabyaruka bahemba ariko noneho hari ukuntu turemererwa nubwo tuzifite izo nshingano naho twazikwepera no kuvuga ngo naho wazikwepera urwo rugura rufite ufite kwiga amashuri ufite mu by'akazi naho wazikwepera ariko noneho turashaka kumenya ni gute twashobora kugira ngo ibyo bintu tubiringanize ndaza hanyuma tubeho bitadutsikamira tudapfa kuko abantu benshi barapfuye abagore barapfuye abakobwa barapfuye niho tubibone ibintu byinshi handi umukobwa ngo fiance arakwanze ugahitamo kwiyahura ugafata umwanzuro kwiyahura ibyo tugenda tubibona namwe murabizi inshuti bakuze mudukurikiye aho ngaho murabizi birabaho mutuye n'ahandi mu bihugu murimo na hano mu gihugu cyacu bibaho ngo umuntu baramwanze gusa ariyahuye ngo umuntu mu rugo nibigenze neza afashe umwanzuro wari ufite amahirwe yo kwirera abana bawe abandi tukadevelopa indwara uyu munsi rero ni byinshi ariko uyu munsi turagira ngo turebe ni gute dushobora kubalansinga ibyo bintu iryo jambo wenda nabihuze murafasha ariko ni gute twaringaniza izo nshingano ziremereye tugomba gukora tutabasha gukwepa Imana yaduhaye kandi ni izacu nta n'undi tuzisigana sinzi abagabo
bose zaba uya nizacu twebwe wowe mugore munyembaraga na mukobwa munyembaraga nizawe ahubwo ni gute dushobora kubiringaniza insanganyamatsiko rero n'icyo ushaka kuvuga nagira ngo nawe ubireba ariko tugiye kubibona uburyo twaringane kugira ngo tubeho turame hanyuma batamurimo kuri insanganyamatsiko ni gute umugore n'umwari n'umutega umugore w'umunyembaraga ashobora kuringaniza inshingano kugira ngo abeho ese niki kibura niki gituma nibiki bijya bizana ingaruka kuri ibyo iyo atabashije kubiringaniza ngo biringanire amenye ko akwiye kubaho amenye ko akwiye kuzarira ejo hazaza ni gute isanganyamatsiko urayumva ute hanyuma uratubwira nizihe ngaruka zigeze zibaho iyo hatabayo kuringaniza urakoze cyane hopo nkuko bivuze umugore w'umunyembaraga twasobanukiye ko turi abagore b'abanyembaraga umugore w'umunyembaraga ni umugore wisobanukiwe ni umugore wimenye ni umugore wiyizi ni umugore uzahava ni umugore uzahadi ni n'umugore uzi ugomba gusetinga goals z'agomba kugira rero reka mubwire balancing guhuza ni gute twahuza inshingano Imana yaduhaye nkuko navuze imbere na mbere Imana irema Adam ikarema na Eva ubundi iyo ngiye gukora isesengura bwa Bibiliya Imana ni ukuvuga ngo Imana umugabo Imana yaremye umugabo yabigambiriye imukeneye imushaka ariko hanyuma aza kubona yuko uriya mugabo atari byiza kwaba wenyine umugore aza ari icyifuzo umugore aza ari icyifuzo kuko habanje kubona ko umugabo ariko aza ari icyifuzo aza ari icyifuzo mu cyongereza nabivuga ngo the man was created because he was needed yarakenewe urumva umugabo yarakenewe I mean he was wanted and then a woman she was needed yaje ari cyifuzo umugore ni cyifuzo ubwo rero twari needed twari dukenewe twari mu byifuzo bikenewe sibyo ni kuvuga ngo tugombye ku maintaininga iyo mini Imana yabonye ko Adam ntakizamunezeza yabonye umujyi aremwe byose ko ntakiri umunezeza ibona wamunezeza ko ari umuntu atari inyamaswa ibona ko wamunezeza ari umuntu atari inyamaswa kubera iki kubera ko Adamu yari amaze guhabwa ibintu byinshi ariko abona ko Adamu atazashobora kubishera izana nk'uko twavuze mu topics yacu agiye atandukana izana manager ari we ngewe ari njye mugore ni ukuvuga ngo rero uyu munsi abadamu n'abakobwa tugomba kumenya uburyo tugiye guhuza bya bintu kubibalancing kubihuza uyu munsi mama pasteur ndabyuka njye ku kazi njyukane n'umugabo wanjye we yageze muri office ajya ku mashini akicara akadiringa n'ibiri kuteboye sibyo ariko njyewe ndadiringa na bya bindi nsanze ku tebo ariko ngaruka n'inyuma mu rugo ese abana bariye ese abakobwa nasize mu rugo bakoze ibi ese mu rugo bimeze bite njye iwacu iwacu aho mvuka abanyenere yaho nashatse abanyenere mu rusengero baranyeneye no mu mudugudu aho ntuye n'inshuti zanjye ziranzengurutse sibyo hanyuma ibyo bintu ndabihuza gute niho rero imbaraga zanjye zigiye kugaragarira aho za mbaraga z'umugore ziri bugaragarire niho kwa kuba inkingi biri bugaragarire inkingi ni umuntu ufata ikintu ni ikintu gifukiramo ikindi kugira ngo kitagwa ngombye rero gufata ka kazi singatakaze kuko baba bana bakeneye kubaho neza ngombye kukeringa rwa rugo sindi gutakaza kuko mpapaste usanga kenshi muri iyi minsi ibintu birimo kutubana byinshi abagore birimo kutubana byinshi abakobwa noneho tukabogama najya ku kazi kuko nzi ko abana bagomba kurya najya ku kazi burundu ngatakaza abana yanshingano y'abana ndayitaye ndazanye amafaranga ariko ndasanga abana bambanye ibirara ndazana amafaranga ariko ndasanga abana banjye kuko buga buri rugo n'umuco wabo ubundi abana banjye bagombye gusohoka bakamenya ngo bari abana nabo kwa runaka kubera umuco wabo sibyo ubudasabwingo urugo rero ni umuco warwo none
ndabugambye ndagiye abana wa mucomera utakaje barirwa ku mateleviziyo barirwa ku matelefoni barareba ibitaba abafite abana bakuze umwana w'umukobwa arabyuka akagenda agapima isaha kuko azi ko mama ataha saa mbiri saa tatu agacungana n'iminota ibiri mama atarataha mama akizira nawe akigira mu buriri tugombye kumenya uburyo duhuza izi nshingano kuko ni nziza ntabwo tubyishushuna kuba imana yaraziduhaye nta nubwo we are not regretting we are proud ariko mureke twe kubagama twe gutakaza kimwe twe tugende muririmbye yararimbye aravuga ngo genda witinya genda uko imbaraga zawe zingana natwe rero nitwikanashure mabaste kuko muri iyi minsi nanone turikanashura ugasanga haje n'ibyo bintu birwara bibi muri iyi minsi usanga abadamu benshi bafite diabete bafite bya pressure bafite ibyo birwara bizira kuba depressed umugore agenda akaruha akananirwa akavaho akaba depressed akibura nawe yego imana iguha umugisha cyane inshuti bakunze yo murabyumvise insanganyamatsiko turimo tuvugaho uravuga uti uyu mugore iyo yibagiwe bimugiraho ingaruka kandi nyamara we azi ko arimo akorera urugo rwe cyane ubwo arimo akorera urugo rwe ndagira ngo unkurikiranye wowe urimo kudukurikirana ubwo urimo gukorera urugo rwawe wowe urimo kwiyibagirwa urimo kwibagirwa urimo uravuneka cyane ni byiza kuri kure ariko nanone hari icyo amasangano kurimo kuvuga hano ikintu twabwira abadamu n'abakobwa tuzikore tuzihuze tuzijyane neza nitwikanashure nubwo twese turi abanyembaraga ariko buri umwe afite momentum ye afite uburyo agenda afite uburyo akora ibintu bye afite uburyo ariko tubikore tugambiriye dufite objective dufite intego ivuga ngo turabi beautifyinga turabigira byiza turakivinga goals zacu turagera ku ntego zacu ariko twirinde twishyiremo cyane ikintu cyo kwikunda nitwiyibagirwe twikunde mapaste twikunde kuko nitutikunda tuzasanga twarwaye bya diabete tuzasanga twarwaye za pressure tuzasanga twagidutse no mubitekereza ka pasta urabona bidakunda mu myumvire urabona bidakunda ariko imana ijambo tuzamurira aho ngaho ubone yuko uri umunyembaraga karibu rero nguhaye ikaze ndagira ngo uradusenga imana nk'uko bimenyereye turi abakristo kandi twubaha imana duha ikaze mu bintu byacu byose ntabwo ari umuco gusa ahubwo ni ingeso igomba kutubamo twebwe reka dusenga imana aho muri hose mudukurikiranye imana ibahe umugisha cyane uwiteka turagushimiye kubw'aka kanya mana ikomeye cyane tuguhaye icyubahiro mana nziza turagushimiye ko uduhaye umwanya kandi wo kongera kukuvugira uduhaye umwanya kandi wo kongera kugukorera izina ryawe nirihabwe icyubahiro uwiteka mana sengera ubwoko bwawe dukurikiranye abari mu gihugu cyacu cy'u rwanda abari hepfo hirya no hino mu mahanga yose badukurikiranye mwami tubasengeye umugisha baba bafashe umwanya wabo bakigomwa mwami bagafata mu mwanya wo kuruhuka ariko bakemera kugira ngo bakurikirane bumve bisobanukirwe turasengera uyu mugore w'umunyembaraga turasengera umukobwa w'umunyembaraga uwiteka nubwo yiboneye ko adashoboye ariko uwo mwereka yuko ashoboye reka uwo mwereka yuko ari ahandi hantu wamugeza ukoresheje imyumvire ukoresheje imana murimo ukoresheje ibyo yanyuze mu mwami imana wabasha kugira icyo umukoraho urakoze tuguhaye ikaze mwuka wera w'imana yobora kandi utegeke urakoze kandi turagushimiye ariko ubyumve ndetse ubikoze ni mu izina rya Yesu Kristo amen nshuti bakunze rero imana ibahe umugisha cyane nuko nguko tubasenge ngo imana ibagire abanyembaraga nk'uko nababwiye rero uyu munsi ntabwo turi kuri ya topiki yandi ivuga ngo ni gute waba inkingi ikomeye oya ahubwo uyu munsi dufite insanganyamatsiko nziza nziza cyane ariko urahera haruguru iyo ushaka kudukurikirana mwe ushobora kudukurikiranya nubwo bwa mbere ariko iyo ushaka kudukurikirana neza uburyo imana yatangiranye natwe muri yerekwa duhera hejuru aho twahera tuvuga ngo umugore uri umunyembaraga aho uzamanuka uzabona ahandi havuga ngo ni gute waba inkingi ikomeye mu muryango wawe muri sosiyete ku nshuti yawe n'ahandi hose ushobora guhagara imana yaguhekera kugira ngo ugaragaze ko uri umugore w'umunyembaraga nuva aho ngaho kandi uzamanuka hepfo uzasanga aho twavuze ngo ni izihe nshuti ufite mu buzima bwawe ubushize iyo niyo nsanganyamatsiko twavuzeho twagaragaje icyiciro cy'inshuti zagiye ziri mu buzima bwacu twabonye inshuti dukeneye mu buzima bwacu ntabwo ushaka kugira ngo isuremo undagira ngo muyobore nguhe inzira urakomeza kubibona aho ngaho ko twakomeje kubivuga ariko noneho uyu munsi dufite insanganyamatsiko ivuga ngo ni gute mugore wowe mukobwa wowe wa mugore w'umunyembaraga wa mukobwa w'umunyembaraga waremewe byinshi turi abantu twahawe inshingano nyinshi
turahantu twahawe mbega twahawe kwikorera ibintu byinshi kandi byiza imana yaduhaye capacity yaduhaye imbaraga duhaye ubwo bubasha kwa kundi umugore ashobora kuba atwite ariko agafata n'isuka akajya guhinga yava na guhinga niyicare uwo akaza akajya gutekera n'abana be ugasanga hari imbaraga imana yaduhaye z'abagabo bacu badafite zo basaza bacu badafite ariko ugasanga twebwe dushobora kubikora no kuvuga ngo ushobora kuri mu office ariko ukabona subira nyuma ugakora bya bintu hahantu ushobora kugera n'umutwara ati ibiko bitatumwe yutameze neza akibagirwa yuko wowe nawe wari ku kazi ariko nukubera yuko wimurenganya kuko izo nizo nshingano twahawe nizo twaremewe ariko noneho uyu munsi ndagira ngo turebe ubwo izo nshingano tuzifite ziremereye ni gute rero twa ibyo nakwita ngo balancing ni gute twa balancing kugira ngo tubeho kuko ikintu gikomeye ingingo ikomeye muri isanganyamatsiko nuko hari igihe bamwe biduherana kandi Imana yaturemeye kubaho no kurama Imana yaturemeye umugambi wo kubaho no kurama Imana iyo guhaye urubyaro yifuza yuko hari aho wabugeza ukazicara ku birero by'abana bawe bakazabyaruka bahemba ariko noneho hari ukuntu turemererwa nubwo tuzifite izo nshingano naho twazikwepera nuvuga ngo naho wazikwepera urwo rugura rufite ufite kwiga amashuri ufite mu by'akazi naho wazikwepera ariko noneho turashaka kumenya ni gute twashobora kugira ngo ibyo bintu tubiringanize ndaza hanyuma tubeho bitadutsikamira tudapfa tudapfa kuko abantu benshi barapfuye abagore barapfuye abakobwa barapfuye niho tubibone ibintu byinshi handi umukobwa ngo fiance arakwanze ugahitamo kwiyahura ugafata umwanzuro kwiyahura ibyo tugenda tubibona namwe murabizi inshuti bakuze mudukurikiye aho ngaho murabizi birabaho mutuye n'ahandi mu bihugu murimo na hano mu gihugu cyacu bibaho ngo umuntu baramwanze gusa ariyahuye ngo umuntu mu rugo nibigenze neza afashe umwanzuro wari ufite amahirwe yo kwirera abana bawe abandi tukadevelopa indwara uyu munsi rero ni byinshi ni byinshi ariko uyu munsi turagira ngo turebe ni gute dushobora kubalansinga ibyo bintu ryo jambo wenda nabihuze murafasha ariko ni gute twabiringaniza twaringaniza izo nshingano ziziremereye tugomba gukora tutabasha gukwepa Imana yaduhaye kandi ni izacu nta n'undi tuzisigana si iz'abagabo si iz'aba uya ni izacu twebwe wowe mugore munyembaraga nawe mukobwa munyembaraga ni izawe ahubwo ni gute dushobora kubiringaniza insanganyamatsiko rero nicyo ushaka kuvuga nagira ngo nawe ubireba ariko tugiye kubibona uburyo twaringane kugira ngo tubeho turame hanyuma batamurimo kuri iyi nsanganyamatsiko ni gute umugore n'umwari n'umutega umugore w'umunyembaraga ashobora kuringaniza inshingano kugira ngo abeho ese ni iki kibura ni iki gituma ni ibiki bijya bizana ingaruka kuri ibyo iyo atabashije kubiringaniza ngo biringanire amenye ko akwiye kubaho amenye ko akwiye kuzarira ejo hazaza ni gute isanganyamatsiko urayumva ute hanyuma uratubwira ni izihe ngaruka zigeze zibaho iyo hatabayeho kuringanizwa urakoze cyane Hope nk'uko bivuze umugore w'umunyembaraga twasobanukiye ko turi abagore b'abanyembaraga umugore w'umunyembaraga ni umugore wisobanukiwe ni umugore wimenye ni umugore wiyizi ni umugore uzahava ni umugore uzahandi ni n'umugore uzi ugomba gusetinga goals za agomba kugira rero reka nkubwire balancing guhuza ni gute twahuza inshingano Imana yaduhaye nkuko navuze imbere na mbere Imana irema Adam ikarema na Eve ubundi iyo ngiye gukora isasengura rya Bibiliya Imana ni ukuvuga ngo Imana umugabo Imana yaremye umugabo yabigambiriye imukeneye imushaka ariko hanyuma aza kubona yuko uriya mugabo atari byiza ko aba wenyine umugore aza ari icyifuzo umugore aza ari icyifuzo kuko habanje kubona ko umugabo ariko aza ari icyifuzo aza ari icyifuzo mu cyongereza nabivuga ngo the man was created because he was needed yarakenewe urumva umugabo yarakenewe I mean he was wanted and then a woman she was needed yaje ari cyifuzo umugore ni cyifuzo ubwo rero twari needed twari dukenewe twari mu byifuzo bikenewe sibyo ni kuvuga ngo tugombye ku maintaininga iyo mini Imana yabonye ko Adam ntakizamunezeza yabonye ubujyaremwe byose ko ntakiri umunezeza ibona uwamunezeza ko ari umuntu atari inyamaswa ibona ko uwamunezeza ari umuntu atari inyamaswa kubera iki kubera ko
Adamu yari amaze guhabwa ibintu byinshi yari amaze guhabwa ibintu byinshi ariko abona ko Adamu atazashobora kubishera bizana nkuko twavuze mu topics yacu agiye atandukana izana manager ari we ngiyewe ari njye mugore no kuvuga ngo rero uyu munsi abadamu n'abakobwa tugomba kumenya uburyo tugiye guhuza bya bintu kubibalancing kubihuza uyu munsi mama pasteur ndabyuka njye ku kazi nyokana n'umugabo wanjye wiyageze muri office ajya ku machine akicara akadiringa n'ibiri kuteboye sibyo ariko njyewe ndadiringa na bya bintu nsanze ku table ariko ngaruka n'inyuma mu rugo ese abana bariye ese abakobwa nasize mu rugo bakoze ibi ese mu rugo bimeze bite njye wacu uri wacu aho mvuka abanyenere yaho nashatse abanyenere mu rusengero baranyeneye no mu mudugudu aho ntuye n'inshuti zanjye ziranzengurutse sibyo hanyuma ibyo bintu ndabihuza gute niko rero imbaraga zanjye zigiye kugaragarira aho za mbaraga z'umugore ziri bugaragarire niko kwakuba inkingi biri bugaragarire inkingi ni umuntu ufata ikintu n'ikintu gifukiramo ikindi kugira ngo kitagwa ngombye rero gufata ka kazi singatakaze kuko aba bana bakeneye kubaho neza ngombye kukeringa rwa rugo sindi gutakaze kuko mama pasteur usanga kenshi muri iyi minsi ibintu birimo kutubana byinshi abagore birimo kutubana byinshi abakobwa noneho tukabogama najya ku kazi kuko nzi ko abana bagomba kujya najya ku kazi burundu natakaza abana yashingano y'abana ndayitaye ndazanya amafaranga ariko ndasanga abana bambanye birara ndazana amafaranga ariko ndasanga abana banjye kuko bubwa buri rugo n'umuco wabo ubundi abana banjye bagombye gusohoka bakamenya ngo bari abana nabo kwa runaka kubera umuco wabo sibyo ubudasabwa ingo urugo rero n'umuco warwo none ndabugamye ndagiye abana wa muco barawutakaje barirwa ku mateleviziyo barirwa ku matelefoni barareba ibitaba abafite abana bakuze umwana w'umukobwa arabyuka akagenda agapima isaha kuko azi ko mama ataha saa mbiri saa tatu agacungana n'iminota ibiri mama atarataha mama akizira nawe akigira mu buriri tugombye kumenya uburyo duhuza izi nshingano kuko ni nziza ntabwo tubyishushuna kuba imana yaraziduhaye nta nubwo we are not regretting we are proud ariko mureke twe kubagama twe gutakaza kimwe twe tugende muri rimwe yararimye aravuga ngo genda witinya genda uko imbaraga zawe zingana natwe rero nitwikanashure mama pasteur kuko muri iyi minsi nanone turikanashura ugasanga hajemo ibyo bintu birwara bibi muri iyi minsi usanga abadamu benshi bafite diyabete bafite bya pressure bafite ibyo birwara bizira kuba depressed umugore aragenda akaruha akananirwa akavaho akaba depressed akibura nawe yego imana iguha umugisha cyane inshuti bakunze yo murabyumvise insanganyamatsiko turimo tuvugaho batamuri uravuga uti uyu mugore iyo yiyibagiwe bimugiraho ingaruka kandi nyamara we azi ko arimo akorera urugo rwe kandi ubwo arimo akorera urugo rwe nagira ngo umurikiranye wowe urimo kudukurikirana ubwo urimo gukorera urugo rwawe wowe urimo kwiyibagirwa urimo kwibagirwa urimo uravuneka cyane ni byiza kuri kure ariko nanone hari icyo insanganyamatsiko kurimo kuvuga hano ikintu twabwira abadamu n'abakobwa tuzikore tuzihuze tuzijyane neza nitwikanashure nubwo twese turi abanyembaraga ariko buri umwe afite momentum ye afite uburyo agenda afite uburyo akora ibintu bye afite uburyo ariko tubikore tugambiriye dufite objective dufite intego ivuga ngo turabi beautifyinga turabigira byiza turakivinga goals zacu turagera ku ntego zacu ariko twirinde twishyiremo cyane ikintu cyo kwikunda nitwiyibagirwe twikunde mama pasteur twikunde kuko nitutikunda tuzasanga twarwaye bya diyabete tuzasanga twarwaye za pressure tuzasanga twagidutse ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muri hose abari mu gihugu cy'u Rwanda abari hanze y'u Rwanda ndavuga mwebwe abari muri Aziya abari mu Burayi amajyepfo amajyaruguru Imana ibahe umugisha cyane ndabakire muri cya kiganiro cy'umugore w'umunyembaraga ikiganiro cyo turimo kwipepinga umugore turimo kumwambwa tumubwira ngo uri umunyembaraga mugore urashoboye kandi mboneho no kubashimira aho mudukuri cyane yo bose mudahwema kutwereka yuko turi kumwe turabashimiye cyane ijana ku ijana muri abantu bacu muri abagore b'abanyembaraga muri abakobwa b'abanyembaraga
Imana ibaho umugisha cyane kandi natwe turabakunda turabasengera ubu butumwa Imana ibiduha yabuduhaye kugira ngo bagire akamaro bitugirire akamaro nkuko nkunda kubabwira ngo ibi ntabwo bikiri ibyacu ahubwo byabaye ibyanyu kugira ngo namwe bihindure ubuzima bwanyu nkuko irimo guhindura ubuzima bwacu turifuza yuko Imana ihindura ubuzima bwacu turifuza yuko Imana izamura umukobwa uciriritse ahantu wumva ko adashoboye ariko akibona ashoboye akibona yuko avuye mu muntu w'umunyembaraga turifuza wowe mugore wumva ahantu watsikamiwe ukumva yuko ibyawe byarangiye nta kindi kintu cyakuvamo nkuko nakunze kubabwira ngo bitewe n'imikurire yawe bitewe n'ibyo wahuye nabyo bitewe n'ibyagutsikamiye ariko Imana irakubwira ngo urashoboye uri umunyembaraga humano vala niki Imana irimo gutubwira uri umunyembaraga urashoboye karibu rero mbahaye ikaze Imana ibahe umugisha cyane uyu munsi rero ntabwo ndijyanye nk'uko mumenyereye ahubwo ndi kumwe n'umukobwa w'umunyembaraga karene ndagushuhuje muraho cyane umeze neza urasa neza mu mukobwa w'umunyembaraga batamuri guhaye ikaze mu kino kiganiro Yesu ashimira cyane Imana ibahe umugisha kuza muri iki kiganiro nanone kandi Imana ibagire neza ko mwemereye kugira ngo Imana ibakoreshe muri kino gihe kugira ngo tubwire abagore ngo barashoboye n'abanyembaraga nokuba ngo ibintu nitwe Imana yabanje kubwira nitwe Imana yabanje kwambika izo mbaraga nanone natwe turakubwira ngo uri umunyembaraga mugore utitaye ibyo wanyuze nk'uko nabibabwiye uri umunyembaraga kandi urashoboye uyu munsi rero nuko twakomeje kuvuga ku mugore w'umunyembaraga woman of valor ni umugore mbega ugira ibintu arengaho si ukuvuga yuko erega kugaraga kugira ngo agaragare ko ari umukobwa w'umunyembaraga ari umugore w'umunyembaraga nuvuga ngo hari ibintu biza bikaguhagarara imbere hari cyarengeze ibyo twita cyarengeze muri rw'abanyamahanga hari inzitizi ziba zizi imbere ya zikubuza kugira ngo utambuke hari ibintu biza bikagutsikamira ufite ahantu ushaka kugera ariko bikakubwira ngo ntabwo ushoboye nuvuga ngo bihera hahandi muri wa muco muri bwa burere bwa buzima twabayemo ibyo twanyuzemo n'ubu tugihura nabyo ariko Imana ye iracyafite umugambi iracyakomeje kubwira umugore ngo uri umunyembaraga nkuko twakomeje kubabwira n'ubu turacyari bivuga mugore uri umunyembaraga nubwo uri mumbwira uti nabo umunyembaraga gute ndimo kurira ijambo ry'Imana irambwira ngo ryasanze Gideon murabizi ayo magambo bacamanza iramubwira ngo Gideon uri umunyembaraga uri umucunguzi w'Abisirayeli Imana iramubwira ngo genda uko imbaraga zawe zingana nubwo urimo kurira nubwo hari ibyo urimo kunyuramo nubwo ubona bidatunganye nubwo ubona na nzira yego birahari ariko Imana iramubwira ngo uri umunyembaraga kuko mu bantu bose barimo muri icyo gihugu cy'Isirayeli hari impamvu Imana yabonye ku Gideon aba ari umuntu wacungura Abisirayeli wa muntu wabafasha ari wo muntu wahagara muri icyo gihe nawe hari impamvu Imana yagushyize aho ngaho hari impamvu ari wo madamu muri urwo rugo hari impamvu Imana yaguhuje n'uriya musore wa mukobwa we hari impamvu uri muri iyo biro hari impamvu uri mu bwo buzima buciriritse wenda niho Imana ishaka kugira ngo izakwigaragarize ariko umunyembaraga haleluya Yesu ashimwe cyane wenda uvuka mu bintu bikomeye mu bikomerezwa wari kuzavuga uti ubundi imbaraga z'Imana zibahe kaza kubera iki hananiwe kwikunda ikintu cy'ambere rero jishikariza umudamu n'umukobwa twihereye twikunde twikunde tugira ibihe byacu tugira ibihe tubikore ariko tugira na time yo kwiherera sibyo twiherere nimba mama pasteur kuko kwiherera kuri ukwinshi mama pasteur hari uyu munsi umukobwa uvuga ati nimara kuruha ndagenda nashaka hari umuziki mbyine hari uyu munsi umudamu uvuga ati nimara kuruha ndagenda nashaka bagenzi banjye twicare tunywe agafanta nkore flashback nako ndi freshinge nduhuke mu bwonko nongere ngaruka bishyashya hari uvuga ati jyewe si uko mbikora mfata indege nkagenda nkava mu gihugu ndimo nkajya mu kindi nkaruhuka mwitekerezaho kuko burya akazi kose ukora uteye evaluating udakora self evaluation ugera aho bikavanga Imana ko umutima cyane n'umuntu asana n'ijambo ariko abantu bajya ba depressed kubera apara nuko baba bafite inshingano nyinshi aho gukora ko yebuze inshingano n'undi arafite nyinshi ariko ikindi ari gushaka kugira ibintu byinshi cyane ari gushaka kuba successful mu bintu tuba vuba ko akompara n'abandi mu gihe gitoya ugasanga byose birapfuye bigatuma ba depressed yararwaye azanye ibintu byose bikanapfa ntabiye successful kandi nibyo ntabibona kandi ni nawe akagira ikibazo
accepting uko meze bizaza kuko nta muntu uvuka ngo yatagire ukore bike bike mu buryo bwawe ni own way wireba ukundi muntu ameze kuri byawe mu mbaraga zawe nkuko bivuze Gideon yagiye mu mbaraga mu mbaraga zawe niba ukora buhoro bikore buhoro ariko bikore neza nta kibazo rwose imana mama pastor karena kazanya ho numvesha akazanya neza twirinde kintu cya competition mu bituma dupfa amarushanwa mu bituma turwara nuko ushaka kumera nka hope sibyo kumera nka hope nimbe njewe ufite bya bintu bibiri ariko mbe beautifying mbigire byiza na bibiri byiza mbihuze hanyuma na hope nawe afite uburyo bw'Imana iri bumuhe kubikora gusa twese turangize twite twigirira ibihe byacu nshobora kujyana n'umugabo wanjye tukaruhuka nshobora gufata inshuti yanjye tukagenda tukaruhuka nshobora kuruhuka ku rukwishi nshobora gufata just 2 hours tukagenda tukicara we talk we chat we laugh tukagaruka ubuzima bwasubiye neza bumeze neza kandi burya iyo tuvuga iyo tucyatinga ushobora no kumbwira uta iki nuka niki kapuvune iki niki yangakire kure kora iki nicyo kinkunda imana ikomugisha cyane batamuri uravuga uti umugore twirinde umugore w'umunyembaraga kugira ngo umugore w'umunyembaraga nagendera ku muvuduko nagende ku imbaraga ze zingana shuti bakunze namwe mudukurikire rero umugore w'umunyembaraga irinde kugira ibyo kopera ku bandi urabyumvise yuko ugomba kuba wowe uko imbaraga zawe zingana niba ufite bikeya gendera muri izo mbaraga zawe za bikeya wishaka kumera nka runaka wishaka kumera nk'urugo runaka wiraza n'umugabo wawe ijoro wiraza niyo fiance niwo fiance wawe kare ngo byihutishe oya niba ari ubukwe ni mu bupange nk'uko mu bushaka bagure banyembaraga bakugaye umunyembaraga mudukurikiye icyo kintu mukirinde cyane ikindi tuvuze ku kintu kitwa kwikunda ikunde ikunde ihereza umwanya witegeze ko abandi bantu bagukunda oya ijambo ry'Imana ivuga ngo kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda banza wikunde hanyuma numara kwikunda ukwihereza urukundo ukumva yuko ukwiriye ukumva yuko uryoshye uzaryohera n'abandi mapaste ubona ikintu kitakuriwe icyo wibonye wese n'abandi bakunda you can't give what you don't have no kuvuga ngo njewe nimba mu rugo banegerejeho ko ndi bubabwira ngo babwira abana banjye ngo you beautiful mumeze neza murasa neza mureke ibi mureke ibi nuko ahubwo ari njye ukwiriye kuba ndi meze neza urumva meze neza nkamubwira ni kuko ndi umutoza nkuko twabivuze nde mentor rero ni role model n'umuntu abandi bareberaho ndashaka rero ko tumenye ubwo twaguzize inshingano hatarimo competition nk'uko Karen yabivuze hatarimo kuvuduka cyane kwirukanka nk'uko abivuze mama pastor ahubwo harimo kugira go tukagira intego tukikunda tugira intego tunikunda sibyo twigirira umwanya kwe kuba twe kugiye mu kintu kimwe ngo tugiheremo bimose hari umugore ari mu murima na bundi buzima azi ko buzima ari uguhinga no kuvayo no gutekereza rugo n'ubiki ariko kuri level y'uriya mugore w'umuhinzi ashobora kugenda agashaka umuturanyi we akamubwira ati ko tujye dufatanya duhuze imibyizi umingira ko uyu munsi nanjye nguhingire hejo and then tugira na time yo gucyatinga tugira time yo guseka umva nimba muzi ikintu gikoze umuntu bikabije no kwikunda cyane cyane ku bagore n'abakobwa ma pastor nutikunda we ma pastor nuze expecting ko umugabo wawe azagukunda kare nutikunda nuze expecting ko fiance wawe azagukunda love yourself first maze wewe wikunda utange icyo ufite noneho nawe kubera wikunda uzabona rwa rukundo rwo gukunda fiance wawe uzabona rwa rukundo rwo gukunda umugabo wawe uzagira wa mutima wo guhuza bya bintu imana iguhe umugisha cyane urabyumva rero kwikunda ko ari ikintu kigari wakivugaho kindi kintu kirekire ariko kwikunda ni ukuvuga ngo urishima utitaye kuvuga ngo nibambwiye ngo urakoze ushobora gukora cyane uri muri office urakora cyane uzi ko uri umuntu ukora ibishoboka byose kugira ngo utungane ariko ukabura uwakubwira ngo wakoze neza ukabura uwagushima ukumva ibyo biguciye intege oya ikunde wishime niba uzi ko ntacyo umutima wawe wishinze ko hari ibintu wishemana ukumva wabikoze niyo waba wakoze amakosa ariko umva wakoranye umutima wawe wose ishime uvuge uti ariko nakoze niyo ntacyo bitwaye niyo naba ariko mapasite wari uzi ko udakora
adakosa ntagakosa hakosa uwakoze kubera ko igihe cyose uri mu kazi nushobora kudakora ikosa ni no mu rugi wanje iyo mbyutse mu gitondo ngahera mu gitondo ndi mu kazi ni bushobora kwira nakosa nakoze ariko ikingenzi ni ya self evaluation no kwa kwisuzuma ni kwa kwikunda ni kwa kuba bold ingingo eshatu mukobwa ugombye kuba ufite kuri iyi topic ikunde ba bold ni ugushira amanga tinyuka and then ikindi cya gatatu ikorere self evaluation isuzume jya usubira inyuma urebe utari ko ubwo mfite izishingano ubwo mfite kureba iwacu kuko karen uyu munsi ushobora kubura umukobwa ariko ukora ufite inshingano nyinshi umufiyansa wawe aragutegereje murimo murapanga ubukwe murimo muratekereza ikintu mushobora gukora kikabateza imbere ariko niwanyu baragutegereje ibi bintu rero ubwo wabihuza amapasite uyu mukobwa agombye kubihuza nuko atagombye kugenda akabogamira ku muhungu akibagirwa havuka nuko atagombye kubibagirwa havuka kubagamira havuka gusa akibagirwa n'aba muntu bafitanye future agasohoka akishima akibagirwa ko mu gitondo afite inshingano z'akazi cyane bwose cyangwa se akagenda kicara na wa muhungu bikageza saa sita akibagirwa ko afite iwabo bari mu murebe ya self evaluation kwa kwisuzuma kora za nshingano zose ba muri ya sosiyete bana n'abantu bose ariko isuzume shira amanga tinyuka kora jya imbere urakoze cyane ukirimo kuvuga kuri icyo kintu aho niho njya mboneragira ngo hagaruke habaho ingaruka mbi ngira ngo reka mbaze karene cyane cyane bimaze kubona uyu mukobwa ni mu gihugu cyacu byabayeho ndetse kare ugasanga nk'umukobwa ngo yiyahuye ubwo turimo turavuga kuri kwa kutikunda nyine kwa kutikunda ugasanga ngo yiyahuye ngo yataka ngo fiance yamwanze ese kare uriya muhungu ni bo wanyine uri mu gihugu wabwira icyo ku bakobwa batikunda kumva ngo we yanze ubuzima bwe ariyahuye future ye arangije kwiga nangwa se mu buzima bwe ariko bwose yakabaye avuga ati ejo nabona umugabo wanjye mwiza w'ubuzima bwanjye ariyishe ese abakundura ahubwo cyane kuruta uko yikunda ikintu abivugaho ntabwo umuntu ujya kugira ahantu yiyahura ntabwo aba yikunda 100% ntabwo aba yikunda kuko nkeka ko niba kwanze hari impamvu bibaye baby ntabwo ari uwawe imana iragukijije ntabwo ari uwawe ntugatinde ku kintu nyine kiba cyagiye gusa ahubwo akarereka mubwire kanguhe sitori ndamutse ndi umukobwa nkagira amahirwe ngakundana n'umuhungu akandekura yo nganje kuko njyewe nemerera munwa intwaro yanjye ikomeye burya nemerera muno gusenga direct mu rusengero nkamanika amaboko nkavuga ni mwami yesu urakoze uramunyishije kubera ko yari kuzaba igikwasi mu buzima imana yamukweretse mbere aho kugira ngo muzagira ya gusitiresi nakureke nyuma andeni wowe ujye kwiyahura wenda arakuretse yari kukwica ugiye kuzabona uzagutetesha ibihe byose kandi ijambo ry'imana ritubwira ahubwo kare bwira abandi bakobwa babwira iyo point rwose yishimangire iyo bigenze uko nguko akakwanga don't panic yes let it go ntabwo it was not meant for you ntabwo byari ibyawe ahubwo ni handi usanga niyo takiyahura ahubwo ikizere nyine kizirishya kumva ati ubwo banyanze nta muntu muzima uzankunda udakora no ahubwo maybe hari ibyiza biri imbere kurushaho hari undi mana yakugenera utungu we sticking kuri ibyo bireke ariko kivuga ibyo bintu ntabwo byoroshye kuvuga amagambo ni ibintu byoroshye ariko ntabwo byoroshye ni ukuvuga ngo watangira gukundanya n'umuhungu sibyo watangira gukundana n'umuhungu wenda muri kimuri level muri amashuri hasi murakomeje murangiza kaminuza mugifitanye amasezerano muri mu bushuti mu gitondo arazindutse reka nkubwire ibintu ni amagambo ni ukubyumva ariko ku ruhande rumwe ndabyabura nkumva ni ibintu bigana arabyutse mu gitondo mwarimaze gutangira kubwira ati ndakwanze abapasite biroroshye urajya mu biroroshye kugira ngo byakire imana iravuga ngo icyo imana ihuje niba ushobora kugitandukanya niba ari wowe nta muntu wabitandukanya niba ari wowe ntabwo ushobora gupfa uko byagenda kose kuba rero gitandukanye nuko darekite nta bushake bw'imana burimo kuko ari iby'imana ari rwawe imana ishobora kwemera uko byagenda kose bitandukanye so aho ngaho uhita wisubiza niba ukijijwe n'ubusobanuro ijambo ntabwo ari uwawe no kwisubiza mu mbaraga
ma pastor kwe gutinda no kubakobwa gusa n'abadamu muri iyi minsi uhura n'abadamu benshi bakubwiraga abagabo barabataye ngo umugabo yaramutaye hari story meruka kumva ngo umugabo yagiye mu kazi hanze nandeni arangije yoherereza umugore we ifoto ngo aramubwira ati sinzagaruka nagaruka you no longer my wife dore ngo uyu umukobwa ngiye kurongora uwo mudamu barabyaranye nako nakwihagararaho nkuvuga ngo nibyambabaze nababara cyambere nakaje umugabo wanjye twabyaranye icya kabiri bibabasha abana banjye bagiye kubura papa wabo mu rugo ngibyahubwo bitarimo n'umugambi ibyo ni umugambi wa satani aho niho twavugira ko ari umugambi wa satani kuko uyu mugabo yari umutwe w'uru rugo yari the owner of the family ni wari the head hanyuma satani aramwibye amukuye mu bana bamutesheje urugo rwe nababara ariko kandi nako byambuza gutekereza what next nicyo nshaka no kubwira abadamu what next rero iya mbere ni ugusenga muri kwa kubalansinga inshingano muri kwa guhuza inshingano zacu ni ugusenga ugasenga ntutatire ubushake bw'imana buzakorera nimba imana ishaka kumugarura izamugarura nimba atanabishaka irabi byose mu buzima bwacu n'imana ubuzima nibukomeze ahubwo wowe tinda mu guhuza za nshingano guhuza abana gukora noneho ubonye inshingano nyinshi ziruta na za zindi bana yateremeye ugombye kurera abana ukapurayinga loni ya papa ugana purayinga loni ya mama ni ukuvuga ngo duhuze inshingano tutageza aho tubogamira kandi tubikore neza nitwiyice twikunde mapasite we mudamu umugabo ataye wirizotinga gupfa wirizotinga kugira hatataka wirizotinga kugira pressure kugira ngo ejo n'abana bakubure ahubwo niho ngiye kwitekerezaho cyane nitekereza ariko nigaruramo imbaraga nitekerezaho nigitaho ngo ndi umunyembaraga nabishobora aho umugabo atari ngewe nahaba kwiyitaho abana batabona se nahaba kandi bicyumwe ntabwo ariyo mpamvu yongera kugira ngo batamuye uvuze kuri icyo kintu aho nanone niho nibukiye iyo kibaye nko ku muntu nk'uko ku mugore cyangwa umukobwa fiyanse yamutaye amagambo menshi urabizi ko amagambo aba menshi urabizi ko abantu tuvuga n'utaka kuvuza akakuvuga n'utagutinyukaga akagutinyuka kuri wa mugore niho abera depressed niho agira ibintu byinshi yikorera mu mutwe aho ngaho niho uvugira ingingo nziza mu nzu uvuze uti icyagutabara ni kimwe ni ugusenga wa mugore w'umunyembaraga wa mukobwa w'umunyembaraga nta kindi cyagufasha ni ugusenga imana nyine iyo ubona bimeze gutyo muri ibyo bimeze gutyo reka abavuga bavuge impamvu bavuga ni uko batanyuze muri ibyo bintu rata wowe nabo bakinyuzemo ibyo wanyuzemo babona naho bafeyiringa kukurusha mbega byabananira ariko wowe byibura harabuhagaze ni ukuvuga ngo abo bakuvuga abo baguseka abo bakuryanira n'inzara abo ntabwo ukwiye kubitaho ntabwo ukwiye kubitaho babereyeho nyine kuguhinyuza muri za nshuti twavuze wenda ariko yo ni nziza mu buryo bw'ubumwe ariko nanone abo ngo babereyeho kuguhinyuza ntacyo bitwaye wowe uri umunyembaraga rera abana bawe nibo afiyanse wagusize ntacyo bitwaye ejo imana izaguhunde senga ikindi ushake inshuti nziza muri za nshuti twavuze nziza ushobora hari abantu bamwe bashobora kuruhuka tuvuze ku kintu cyo kuruhuka ariko bashobora kuba atagira uwo mwanya uvuga ngo reka njye kuryama nduhuke reka mfate umwanya w'amashanyarazi ariko bakaba yaruhuka ngeze inshuti nziza ngo batamuza tukicara ahantu nizera ariko nizera muri za nshuti nkunda nizera kare ukavuze ngo mu bakobwa tugendane hari inshuti yanjye magara iyo nyibwiye ibyanjye biraruhuka rero umukobwa mutegarugori niba hari ikintu mu bigufasha kuruhuka ukaba ufite inshuti ruhuka imbaraga rero ikunde nk'uko twakomeza kubikubwira ishime ihereza ibyiza igirira icyizere muri wowe reka guhangayika ngo kuko utarabyara umaze umwaka umwe umaze imyaka ibiri uri mu rushako itatu n'icumi iragera n'abandi na makumyabiri iragera reka kwigirira inabi reka kwiyanga ngo ugeze aho usohoka uvuga udafite icyerekezo nujya mu kazi ngo uve birakunaniye oya ahubwo twari kuri wa mutwe uvuga ngo ni gute twabibalansinga ibyo ubona udafitiye igisubizo bikwiye kuva ku mana ndakugira inama ngo senga imana senga imana kandi wizere kandi utegereze imana izabikora kuko ntakinanira amavi ushobora kuba waragiye kwa muganga bikanga ushobora kuba waragishije inama hano bikanga ariko ku mana iyo bijya bishoboka wikwiheba rero wifate umwanzuro wo kuva mu rugo ngo kubera
hasigaye kumwaka umwe 5 10 ngo utarabona ubyaro kandi urumuma urumudamu urumugore w'umugabo oya wikwigirira nabi mukobwa wikwigirira nabi wikwigirira nabi ahubwo byose cyangwa uburyo ibyo dafite igisubizo ibyo inama utakora muri bagenzi bawe senga imana imana izabikora imana izabikora imana yahumugisha cyane nico turimo kuvuga turimo kuvuga ngo ni gute waringanize nta mpamvu yo kugira ngo ube stressed nta mpamvu yo kugira ngo upfe ejo hawe heza utahageze unanone kwirira twatara kubera ko ibintu byakuba ni byinshi umuryango wakwikubisaho intambara zahagurutse amagambo bikurwanya mu kazi biradabangutse mu rugo oya ntabwo igisubizo ari kwigirira nabi ahubwo wananiwe kubifata ubwo ati ok niba bavuze baravuze ariko ngewe ndi wa wundi ndakifitiye icyizere ko bigishoboka ok nubwo wabona yuko ibyanjye byarangiye ariko imana yo mu ijuru ifiteho icyizere kandi ifitemo icyizere yuko hari icyo yakora ubuzima bwanyu imana iwa mugisha arimo gukurikirana aya magambo ariko kandi ugira icyo wibwira uve mu bitekerezo bikwica bikubwira ngo iyahure bikubwira ngo va mu rugo bikubwira ngo reka n'akazi uzi ko ari igihe umuntu yiyanga agakora akazi ariko atanahari abandi akaresigning akanasezera n'akazi nta mpamvu kubera ko ibyo mu rugo byanze bigatuma resigning ku kazi ibyo ku kazi byakwanga hari mama pasteur hari n'abandi badamu ukagenda ukagikura wenda na stress ku kazi ukazigarura mu rugo ukaza ukagira uti hari akantu kamwe njyewe nigiye ku muntu kandi karamfasha nimba wagiye ku kazi ukagira stress ukagira iki mbere yuko uza direct mu rugo nyura ahantu hura n'abantu batari muri babandi batari mu bakoresha bawe batari mu bo mu rugo hura n'undi muntu muzane topics zindi muzane ibindi biganiro bitandukanye na bya bindi winjiyemo museke muruhuke nimba mufata akantu munywa agafata mu kamwe nimba mucyatinga mbega winjire mu bundi buzima ubone ko hava ujye iwawe ureke kuzana ya stress yo ku kazi ngo yinjize mu rugo rwawe hari umuntu ubizana kuko basanga abakozi babigendeyemo ugasanga umugabo yabigendeyemo ugasanga abana babiguyemo kandi ari byo ku kazi ariko noneho zambaraga zacu zizagaragarira mu buryo tubalansinze gute tubihuje gute tumenye gute kubihuza tumenye ngo ibyo ku kazi ni ibyo ku kazi dusohotse muri ofisi turafunze ibyo twahuye nabyo ama stress twagize bigarukiye ku geti ya hanyuma nje mu rugo ndatangira indi chapter n'indi page ifunguye ubwo nayo ndiringe nayo neza tumenye uburyo tubihuza noneho rero nimba wagiranye ikibazo n'umukozi nimba wagiranye ikibazo n'umwana nimba wagiranye ikibazo n'umugabo wibijyana mu kazi kawe sibyo ngo se wasaze ku buryo buri mwaka reading abona ati ibibazo bya byose uriya mugore sibyo hari umushuti wanjye umwe yaranganiriye atuva ati chef wacu ngira ngo yagiranye ibibazo n'uwiwe ati kuko umushihura urumva wenda baranamubeshyira bwe ntabwo ari ibibazo byo mu rugo ariko tumenye uburyo tubihuze niho imbaraga zacu zizagaragarira nibwo koko tuzaba za nkingi zikomeye mwikorezi urakoze cyane aho ngaho ugize n'ikibazo hari ikintu hari ikintu abakobwa numero na misi bishyize mu mutwe barebera ku bintu bihari birimo bibaho ku bintu birimo kuba mu rugo bakabona nk'uwo ahuye n'uwo muntu wabaye ubarodedi byabanye byinshi niba bakorana kandi ati banumva njye nko kwiruka anamubwira niba itari ngombwa n'ibyo adakwiye ku buryo amadisikarika ati bino bintu ntabwo ndabishobora bigatuma umukobwa avuga ngo njye mfite akazi kanjye nzajya niyambika nzajya nimanajinga njye nyine sinzinanirwa ngende hanze n'inshuti zanjye naho ibyo gushaka ntabwo ibyo bintu nabivaho mbega gushaka bivuye yabivuye kubera izo nshuti atarabishoboye ni iki kintu mwamubwira nkamwe mu birimo ni iki kintu mwamugira nk'inama kugira ngo atinyuke yumve ko oke siko bishoboka siko hari ababishobora nawe nabi yumve ko bishoboka nawe azabikora atamubwira ko niba wakora icyo umukobwa urimo kureba ibyo bintu hanze arimo kureba ingo zisenyuka arimo arareba abagenzi yari yashyiriweho ejo bundi rwasenyutse arimo kumva muri ofisi umugore aragenda byabaye byinshi mu mutwe we akumva byasenyutse yumva nawe akitakagije agafata umwanzuro wo kuvuga ngo sinzashaka kandi imana yaturemeye kubyara kwaguka kuba umugisha kandi uzi ikibazo uwo mukobwa afite lack of self esteem kutiyigirira icyizere bya bindi twahoze tuvuga na confidence na cyizere ntabwo yiyizi ntabwo arisobanukirwa kuko
nako nitukaje tureba kuri cote negative tujye tureba n'abasucceed hari nabandi barushoboye umva tuzi hano hanze uhereye mu gihugu cyacu ukajya muri Afrika ukajya hanze ya Afrika karenda dufite abagore b'abanyembaraga dufite abagore b'abanyembaraga babalansinze bya bintu byose neza umugore akaba ni umukozi arakora mu nshingano zikomeye duhere hano mu gihugu cyacu abagore bacaye mu myanya ikomeye kandi bubatse ingo zabo kandi bararera abana babo seriously ukagera mu muryango w'uwo muntu ukabona afite abana bazima pe kandi no mu kazi arasucceeds kandi no mu muryango arabarwa nk'umukobwa w'agaciro n'abandi ashobora kugira ibindi yabahereza ni umutoza nature leader arajyana arasunika abana uwo mukobwa rero ukarene icyo nakubwira ahubwo buri mukobwa wese agomba gushaka buri mukobwa ingwa ni nziza gushaka ni byiza gushaka ni byiza ingwa ni nziza reka mbabwire wenda n'ubutaha tuzabivugaho tubigimuze tukizane neza iki kintu ariko ntabwo wabuza umuntu gukora iki kubyara Imana iguhe umugisha cyane rero nshuti bakunze turabashimiye dusubiye hano ikiganiro cyacu ariko mu byo tuvuze byose hari ibyo wumvise hari n'ibindi Imana ikomeza kuganiriza murakoze cyane kudukurikirana murakoze cyane kuduha amatwi yanyu murakoze cyane gutanga ubwo buryo bwose bushobora kutubona Imana iguhe umugisha cyane ndakwibutsa rero gukora subscribe ndakwibutsa gusharinga kuri bene data ndakwibutsa kugira abandi bantu bakangurira bwira umugore bwira umukobwa bwira ngo umunyembaraga navuze ijambo ndavuga ngo ikigaragaza ko umunyembaraga nuko wabahuye n'ibiguhinyuza uri umunyembaraga kuko hari ibyo watsinze umunyembaraga kuko gihagaze rero ndagusaba ngo ubwire abandi bakobwa ubwire abandi bagore umugore uri umunyembaraga kandi umenye kubalansinga ibintu menya kubihuza Imana iguhe umugisha rero Imana igusobanure.